Bizarangira vuba. Mama, Karame. Cyangwa nzigere hari umushuti wanjye wambwiye ngo nzajye mu buraya tubone amafaranga. Oya mwana wanjye, ndakubujije. Ntuzi ushaka kunsiga njyenyine. Kuko icyo kibibi ndagifite ku ibere ryanjye ry'iburyo. Mwana we. Ma. Mwararyamanye? Yego. Uratwite? Ma, reka nkubaze. Utwite inda ya penari. Nyine. Uyu ni umwana wanjye, uyu ni umwana wawe. Ese ibi ni ibiki kandi? Mbabe. Kanya ba mabuja baraba bagiye, nanjye uyu munsi ndamusyo ku munsi wose neza ko atari bunzaneho ibintu ngo ni iki n'iki, ariko Abakobwa b'i Kigali se ko nawe ushobora guseka, uriya mu kanya ashobora kumubwira ngo ari ku mihango. Ariko yajya muri dushe agakaraba tu. Icyo nzi cyo se, we ba mabuja we bo barahari, kanumve. Allo? Chou, bite? Allo? Oui. Karame. Chérie, bite? Ni byiza, chou. Amakuru? Ni ukuri meze neza, ndashima Imana kuba nariye, nakoze n'akazi neza, ndashima Imana. Yego. Yego. Meze neza se? Iyi nariye nyine, nariye, ndashima Imana. Subiza ibintu se by'ababosi nyine, ukuntu baduha n'utuntu duke, ariko nariye neza, ndashima Imana. Mbese mva nkubwire. Eh? Ba mabuja wawe se na bosi barahari? Oya, iya, bosi yagiye na mabuja bagiye, basohotse. Uruvugisha ukuri? Ni ukuri pe, nasoje gukoropa, narya umuceri, ariko nyine bene si ushaka kungura n'ikintu nta kibazo. Ariko nyine bosi na mabuja basohotse. Babasize Bivuze ngo ni natetse abahari. umuceri bawuriye n'amashu. Umva rero nyine nkurabure mana. Uri kubyumva? Allo? Yego, ntabwo ndi kumva, chérie. Umva nyine nkubwire. Iyi ndakumva. Sanga mu rugo man, nanjye bya bi slay queen nkorera bigiye gucomoka man. Yesu we, ba mabuja bagiye kujyana. Ngwino tube tugira n'iki n'iki wese nagufata. Yesu we. Umva ndi hahandi Tugiye kwishima. Hahandi nkunda gushyira imyanda niho ndi. Yego, n'ubu tugiye kwishima nyine, twinezeze. Umva uno munsi noneho. Yesu we. Ngiye Ahubwo kwambara akantu gatonya, uri kumva, urabizi ko ntakigira, ariko ngiye kwambara akantu gato. Umva, nta kibazo, nushaka uze wambaye ubusa, nushaka uze wambaye Oya, ikariso apana cyangwa ubusa, ariko nabonye nushaka uze wambaye ikariso igera aha ngaha, icyangombwa ni uko ungeraho. Yesu we, ngiye kwambara utuntu duto. Njye nta Ndaje. kibazo. Ndaje, ubetse gato, ndaje. Ahubwo wituma ntambara. Ndi hahandi mu gikari. Handi hari ibishingwe? Yego, niho ndi, umva hansanga. Okay, ndi mu bantu benshi, nabibi, reka nze nambaye utuntu dukenya, uri kumva, dutonya. Urabizi ko nambara muri za rumbi, mba mfite rumbiya ari mu rugo, ariko ubwo ngiye kukureba ndaje nambara akantu gatonya nawe Gira kugukurura vuba. ubwo amabuja Ubu nanjye amabuja bawe ndabizi. bagiye. Amasaha ya slay queen nkorera yageze, ubu ngubu zigiye gucomoka, nazo zigiye kujya kunutsa intoki hari ahantu. Okay, ngo mbwira rero, mbwira nyine. Ntari None turi se ubwo kumwe. ubwo mpite mfata moto? Sawa, ndagutegereje. Eh? Ndagutegereje, banguka ariko wowe. Okay, nangiye gufata moto. Agiye gushya we. Ariko mana, ubu buzima mbona tubayeho hano mu rugo iwacu buzarangira ryari koko? Mama. Karame, mwana wanjye. Koko ubu ubona kuva kera ubuzima ntabwo buhinduka koko, mba mbona bitagenda neza, ubukene kubera ko mba mbona tutameze neza, ni iki kibitera? Ariko ubundi mama, ubundi kuki ahora avuga bino bintu? Ubundi ubu ngubu urabona usa nk'uko ibyo bintu uri kuvuga uri gusa nabyo. Mami, ni wowe turuhanda twenyine, wowe uzi umuntu tuba dufite. Ariko mami, njye nibaza ko ari abantu Imana yaremye saa 9 z'ijoro, wenda umuriro wagiye, nawe yaremye ku manywa ku kazuba. Njye mba mbona None se. Umva Riza, mushiki wanjye, yewe ntabwo nakwirwa hano mu rugo, mba nagiye hanze guhinga, mba nagiye kureba uburyo ejo byagenda neza. Urahiga iki Kugira ngo se ubu? bigende gutya. Hari ikintu uheruka Ariko mbona- kuzana hano? Mama arihiringa, reba inzara igiye kutwica, ndenda no kwipfira mama. Rero muruhumure bana banjye, ntimukajye mubabara, sibyo? Nanjye ndahari ku bwanyu kandi nzababera aho papa wanyu atari, sibyo? Nzababa hafi, nzabarinda, kandi niyo mpamvu nzinduka njya guhiga kugira ngo ngire nshake icyo babeshaho, sibyo? Kandi bizarangira. Ubukene buragatsindwa koko. Ubuse koko reba igihe ngezemo, ni gute nazana fiancé wanjye cyangwa umukunzi wanjye nkamwereka ababyeyi n'uru rugo, twabona icyo tumwakira? Kiriya gihe kizajya kugera natwe twarabonye ubushobozi, ko ntimukihebe, ntimukihebe. Ubuzima mba mbona tubayemo Bizarangira. Burababaje pe, burababaje rwose. Bizarangira kandi nanjye ndahari. Bizarangira ryari koko? Ma, muhumure bana banjye, bizarangira vuba. Mama. Tarama. Mama, nzigire hari umushuti wanjye wambwiye ngo nzajye mu buraya tubone amafaranga. Oya mwana wanjye, ndakubujije. Umusore ushaka kunsiga njyenyine? Oya, ni bibi cyane, ni bibi cyane. Mba numva mama, ni ukuri mba numva nanare. Oya. Koreza, wigira uvuze ikibazo ngo kandi iki? bizarangira. Uvuze ngo iki? Sibyo? Ujye ngo mu buraya? Ibyo bintu ni bibi cyane, sibyo? Nse mama, ko tubayeho nabi? Mwana wanjye, humura, sibyo? Humura, sibyo? Kandi ntukagire ubwoba, Imana si ihari izakomeza uturinde, sibyo? Mana yanjye. Oh, B. Oh my God. Ça va. I miss you. I miss you too. Chérie, long time. Long time kabisa. Urakoze kuza. Nanjye nayo ngukunda. Umeze neza? Abakobwa bose bawe bagiye bose. Mu kanya se buriya baraba batagiye. N'undi ndishimye, baba bagushihura, bafite umushiha utebwa. Ibaze yuko nambaye n'akantu ka mabuja kugira ngo nsange bagiye bakabonye kakandi koko nuza. Turebe. Ni kano nakambaye, bakita barya ngo ni ibiki. Nambaye n'akajipo gato kugira ngo nze nkurebe. Harya kano kantu bakita ngo tisheri, bakita nambaye ka mabuja, nawe yari yagiye kare. Hi. Eh? Eh, Se bu wari uri he? I'm sorry, I'm sorry. Rero kubwira nambaye ka kantu ka mabuja. Eh. Kano kakuntu uza kukagorora kitarya. Eh, harya Kakiwe. ngo niba ari Ni agahambirizo. Oya, bakita necklace. Neki ne Necklace. Neki. Necklace. Nanjye nta hantu nagatorogaye, simbizi niba ari byo. Iwi nakambaye usura katambereye. None Do. se umva, cyakoze ubundi. Naje nkajomeyemo kugira ngo ndebe chéri wanjye, none ibaze yuko naguze n'akajipo gato nza kureba nambaye. Aha sawa. Nyine umva nkubwire, sibyo? Nari ngukumbuye. I miss you so much. Ubu twe dukumburanye gute? Wankumbura njye ntagukumbuye? Kandi urabona nyine, man, bariya mabuja nkorera baragoye. Ibaze nawe kuba uri umuntu umwe ugakorera abo mabuja batatu uri Erega umwe. ndabizi. Kandi none umva, uzi umunabi baba bariho. Kandi Hano biyambarishwa hari ikintu ubusa. njya ntekereza, biriya bimabuja bashobora kuba birongora bakabipfubya. Kandi biyambikisha ubusa. Nanjye niyo mpamvu rero nahise nambara ubusa. Njyewe bariya abakobwa ngenda bakemanga, bakunda kukwiyambishwa ubusa imbere yawe, gusa baba bagira ngo bugende Chérie, bite. baby, turn around. Okay. Nanjye niyo mpamvu nambaye. Yesu, ushobora gukubita yewe, ongera ukubita twumve. Ubundi Nabaye ni agasire. wowe wanjye, ni wowe wanjye. Wari yuko nabidownloadinze se? Yego. Igo narebye, nadownloadinze, ndavuga nti se ubundi kuki ntareba ukuntu abasileyi birya? Kandi sinari nabizi shu, mbona bambara, ibaze nibyo akantu kamabuja ndakambara, mbona ni sawa. Nyine ndeba utuntu two kwirya, ndeba utuntu turi sexy, byose ndabiya se shu. Ntabwo nambaye neza cyangwa nambaye nabi? Ngewe biriya bimabuja byawe bintera n'ubwoba. Yego. Mba mbona nyine ukuntu bakwambara ubusa, uzi ko bakwambaraho n'ikariso nka nyine. Shuri, bariya ni amasireni, nta kintu nabona. Nose we ntabwo wababara nyine, nta kuntu wakwigira cyambaye n'ikariso imbere yawe. Nabigira gute se? Nagakenze mushiki wanjye Bora yarigendeye Kigali akajya kwishakira imibereho. Iyaba namenyaga ahantu aherereye nanjye nkamusangayo, iyo tuvugana we mba numva ameze neza. Nanjye rero ngiye kwigendera, ngiye kwishakira imibereho. Hano wanjye ubu nawe ugiye kunsiga koko? None se mama, mbigenze ute? Byari ko wakihangana, kandi nzi ko ntacyo ntazakora ku bwanyu, kandi ni ukuri, kandi nzagerageza pe, sibyo? Ariko mwinsiga njyenyine, si muransigira ndi? Reba mushiki wanjye ariko nawe yitetesheje, ariko si imyaka ufite yo kwitetesha gutyo, ubundi tuzagera hehe? Mama, ndabambaza iki? Kureke. Kagiye no kudusiga tukazaruha twenyine. Yenda bazirikana, ntabwo twabana twese mu rugo, nanjye ngiye kwihigira ubuzima. Marata, ndagukunda. Ubuzima Bora mba numva meze neza, nanjye ngiye kumusangayo. Ma. Mwana wa mwihorera. Ma, tuzabigenza gute? Tuzabaho mwana wanjye, humura, sibyo? Neza ubu ngubu se tugiye gupfa? Oya, humura, kandi tuzabaho, sibyo? Cecekere, ndagukunda, sibyo? Nawe ndagukunda mama. Ma. Karame. None se tuzabaho gute? Mwana wanjye humura, tuzabaho, kandi imipfire yo mu muhungu si kimwe n'iy'umukobwa, sibyo? Kandi uhumure, sibyo? Ma, cyangwa nzigenderana nagusiga. Oya mwana wanjye, ntuzansige, sibyo? Neza ko uri umukene. Ndi umukene nyine, ahubwo reka nze njye kugushakira icyo kurya rero. Ma, tugiye kurya? Yego. Yego. Ma, ugiye kubizana he? Ndaje, njye kuzana hano kuri butike, sibyo? Ngaho genda. Ndaje, ndagukunda. Ma, nawe ndagukunda. Yego. Buriya mabuja bagira amahane nubwo bambara ubusa, ariko barirata. None se ubu njye Karyasi urabona noneho njye nabigenza Nyine gute? mboreka mbwira. Ubundi ba Karyasi tugomba kumenyana. Nyine wasanga nyine aribwa byabapfubije, sibyo? Ugasanga bari gushaka kuzikuzuriza. Erega umuntu ibyishimo iyo byabuze nyine agira ati njye mba nanifitiwe n'ubwoba. Shiri, noneho kandi njyewe- ndagukunda. Shiri, nyine mva nkubwire, sibyo? Nyine basi don't cry, sibyo? Don't cry, sibyo baby, don't cry. Shiri, ubundi uyu munsi njyewe ndabizi ko hari ibigabo bimaze iminsi bibahamagara, bishobora mu kanya biraba bigiye, tugiye kwirirwana umunsi wose, urumva turi kubikurikirana. Yigo yawe imakanizigo. Cyangwa Oyawe yigo, niyo mpamvu rero hano hepfo kugira ngo nyine bitatwumva. Nagira ngo bitatubona nyine, ko buriya ushobora gusanga bikiri nko mu gipangu bitaragera, ariko après 2 minutes. Agashuri mu bikumbuye, kandi urabizi ko ari wowe nkunda. Ahubwo chérie. Nta n'undi muntu n'umwe. Chérie, so please don't cry. Ubikora. Yego, umunsi wose. Iherena. Yeah. Yavuyemo sinabimenya. Basi baby, turn round. Bareke ngukurobo. Ngakira kuraho. Hindukira neza gutya. Akora. Yego. Nyine ntukubite cyane, no kukubita gato. Njye nawe. Kuva uyu munsi be nyine tugende tujye kureba ko byagiye, sibyo? Nose bu ntabwo wananyambika n'iherena, nako nawe ujya ubara romantique. Tugende, nta kibazo, tujye kubya ngo byagiye. Ndari kwambikira hariya ruguru. Nyambika, suzi ko dukunda keya. Ye ari ye, ntabwo uri kubabara? Oya. Shiri, ngo reka nshyiremo neza, reka nshyiremo, ndi gushyiramo gahoro shiri, reka nshyiremo. Shyiramo gake gake. Eh, ko byanze. Uri kumbabaza. Ok, ndari bigushyiramo rero hariya Si ruguru. ubu ni nako meze. Basi. Uri kumbabaza. Ntabwo nongera kukubabaza. Ntabwo wongera kubabaza, tugende, sawa. Mbega umugabo ngo arandyohereza! Mba nahuye n'umugabo ejo be, arandyohereza. None ifungo rero. Yewe data we! Uradutama noneho. Umva! Akira. Ni amakuru ufite. Akira. Reka, ndabona umuntu dufite gahunda rero zageze, reka nigendera atambura amafaranga yawe. Shu, turaza. Sha, bye, bonne chance. Sha, rero buriya njyewe Ese nubwo ubu ejo mbikora, byagenze gute wowe? Umva, ndabikora nyine nkaca umugabo inyuma n'iki n'iki, Yego. nkahura n'ibigabo, Tubigishe ariko njyewe mba nshaka kwiyubakira, nkaba nshaka Nese kwiyubakira, basi. nkabikora mu bwenge. Mana, umugabo Kwa ni kundi nyine. amafaranga. Ariko ntacyo, reka ngende ubwo nawe Umugabo ni turaza kuvugana, amafaranga. shu. Sha, umugabo agenda, nanjye ariko reka ngende njye gupagasa. Chérie, long time kabisa. Mba nashize, niyo mpamvu mvugishwa nyine gucamo camo. Ese ntabwo ubona ko mukumbuye ko igatura abakozi b'imwe kuduha umwanya bari hatari kuno kugira ngo nze njye nababeshya ngo mama yarwaye, ngo nakuza ngo bibe ngukumbuye. Chérie, nyine nkumva nanjye abantu bari ababebe nkorera, urumva bose ni amabici ari aho ngaho kubyumva. Rero nanjye ngize amahirwe nkabona bagiye, ariko noneho badufatiye mu gitanda cyawe batwica. Kuko nanjye ngira n'ubwoba amashuri. None se kuba mu rugo rw'abakobwa batatu ko kandi urabizi ko niba bashaka n'ibintu wenda wasanga, ariko nawe wajya n'umugabo n'ubwo bamwishyura amafaranga, ugasanga nyine ntibamukoreye neza. Ntabwo uzanca inyuma bashaka kugira ngo bapfure? Shimye, ntabwo nshobora. Ntizereka mubaze ikibazo kandi umbwize ukuri: umukozi wo mu rugo yahurira he na nyirabuja? Byongeye, bariya bakobwa ureba kuri ruriya rwego rwabo binjiza amafaranga menshi, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, man, barongorwa n'abantu, man, bafite ibiceri. Gusa bajya kwiteza umukozi nkanjye? Utari kumva bo bashobora kuba bahura n'umuntu, bashobora kuba bahura n'umuntu ufite amafaranga kandi umeze neza, ufite n'amafaranga menshi ufatika, uri kumva? Ariko bakayamu nyine bamara kubinoza, ugasanga uwo muntu sha nta n'ikintu azi nubwo yabaheje amafaranga. Kandi bu iyo umukobwa umugiriye, iyo ugize sha nuko ntabwo byavamo, aba akeneye umupfubuzi n'isoko ye. Niyo yanamuha n'amafaranga, uzwi yamuha amafaranga ukayamupfubuza, njye mba mfite n'ubwoba pe, simbizi. Chérie, nta mpamvu y'ubwoba, nta mpamvu yo kugira ubwoba. Trust me, you know I love you, sibyo? Ndabizi. Kandi uri umwamikazi w'umutima wanjye. Rero njye nta mwanya mfite wo kujya muri ziriya ndaya. Nubwo nkora akazi kabi gasuzuguritse, ngomba kubyihangana. Erega ni akazi gasuzuguritse kabaho. Kandi Pfa kuba kaguha amafaranga, ukabaho, ukambara, ukisiga, nta kazi Erega gasuzuguritse chérie, kabaho. hari ikintu ugomba kumenya. None se ubu ko ndi umukozi wo mu rugo, wese uri umukozi? Nyine yo kumwe nta Umukozi ku kazi. mukozi, umufundi ku mufundi, umumotari ku mumotari. Nese njye kwisumbukuruza umuntu wo mu biro kandi njye ndi umukozi wo mu Erega rugo? ntabwo uri kunyumva. Abakobwa ntabwo ari wowe nyine, ntabwo wowe wagombye ngo ugende ngo ubabwire ngo ngiye iki. Oya, bo iyo babonye ko hari umuntu w'umukire wapfubije kandi yabahaye amafaranga, wowe cya mbere akora umukozi, niba abizi ko nyine ukora akazi neza, aragusindisha, nyuma yo kugusindisha ukamupfubura. Njye mbafite n'ubwoba. Noneho byongeye. Aha noneho hano mu bakobwa Ese batatu. Chérie, ngiye noneho reka mubwize n'ukuri, urumva? Chérie, wibabara, please. Chérie, don't cry. Reka mubwire ikintu kimwe, uri kubyumva? Wibabara ngo bazamfatira ku nzoga. None se ko nazinywa? Kereka ubwo ngubwo nyine. Bagushyiramo Phenergan, bagomba. Ese bashyizemo Phenergan, urumva nyine hariya hepfo hari umurego waba uhari? Kandi hari, none se sinaba nsinziriye? Oya, bakagushyiramo ikintu gituma uzamura imbaraga, cya kintu nyine gituma uzamura imbaraga. Ahantu haba imbaraga ziteye ubwoba, ngewe mba mfite n'ubwoba. Ushatse kuvuga yuko baramutse bashyizemo akantu Nyine hano hepfo hagira imbaraga nyinshi. Uruviri rwakiyongera se? Yego. Aya. Kandi unywa fanta bagahita banagamo ikintu kigira imbaraga. Njyewe mbona mfite n'ubwoba. Basi wiva muri muntu wese, ugende umucakamo kwigirira kitari cyo cyane. Ntabwo ushaka kunutsa agatoki? Nshaka. Ushaka kunutsa agatoki? Reka chérie. Basi nsezerano. Ndagusezeranya. Promise ko tuzanutsa agatoki ku bandi, njyewe I promise you, chérie. Ntituzakanutsa. Ku mama utari gucamo, ariko nongere turebe. Allo? Mama, makuru. Meze neza. Nanjye meze neza. None se hari ikintu nshaka kukubwira. Nawe nyine urashyuhagura we, ubu washyushyira ukushyuhaguza umbwira ngo ni ibiki, ngo ni ibiki. Nyine buretse gato nkubwiye. Se nta nubwo wanatega n'amatwi. Ni ugushyuhaguza gusa koma wajya ureka. Oya nyine ndabizi ko amatsiko uba uyafite, ariko nyine ntugashyuhagure. Urashyuha izi ukundi usha amatsiko, nyine tuza wumve. Mfite sheri. Yego mwami, ko nawe se utanga ngo he, yego mwami Yesu. Se wagiye umenye yuko turi muri viziyo? Nyine umva. Nyine mfite sheri kandi ndaza kuza, nyine ndashaka kumukwereka. Sima wajya ureka gushyuhagurwa, nubwo uranamubona uri gushyuhashyuha waretse, si uranamubona. Nyine ntukagire amatsiko arenze ayo, nyine umva ko mfite sheri, umenye ko nzaza kumuzana mu rugo, ariko nyine wishyuhagura. Si wese uko uri gushyuha ukandusha gushyuha. Hayagore sheri wawe. None se ma? Ubwo nyine ndenda kumuzana mu rugo. Yego. Washyushye nyine. Sheri wanjye urambaje ngo bamwite gute? Oh, bamwita John. Ariko se ubundi ko muri abakecuru ntabwo muzi ngo John ni ibiki? Ni Yohana. Nyine John ntabwo ubuzi ngo ni ibiki, ndavuze John urabwiye ngo John ni ibiki. Nyine yitwa Yohana. Papa we. Nisema Kuki? None se atuye mu gace kacu. None se ko njyewe mvuze sheri wanjye ugatungurwa, sibyo? Navuga nayo hano ugatungurwa, bigenze bite? Nyine Yohana n'ubundi abantu benshi baragitwa. Yego. Nyine ma, we nta kibazo, n'ubundi sheri wanjye agiye kuza kunsura vuba aha ngaha, uzamubona ntugire ikibazo pe, kandi dufitanye n'ubukwe. Yego nawe washyushye we. Uba washyushye uri ngo wibaza amagambo mbwiye we. Manda bizi ko nkunda, uri kumva, kandi nyine buri kimwe, niyo mpamvu nyine nkibona nyine kuba nakumva ikintu nkakikubwira, kuba ikintu cyambaho nyine uri best friend wanjye, niyo mpamvu rero nkukunda. Nari njye ushyuha gusa, bajya bavuga ngo ndashyuhagurwa, nawe ushyuha gutyo, nawe si ubukono kanya urumva yahita aza, buretse ariko nyine we mureka wanze yitegure uvuge ngo wite ushyuha utuvuga ngo azi Yesu we. Aya mana ni ukuri pe, azaza kandi ndabizi ko uzamwishimira, ni umusore mwiza, ni umusore unkunda, ni umusore dukundana. Nyine mba numva yanambira n'umugabo, kandi njye ndumva yuko ubu ngubu ashobora no kuba yambira umugabo. Ariko nawe ugira amatsiko ateye ubwoba. Nyine ndaje njye kurashira basi pe, umurebe kandi ndabizi ko uri bumwishimire. Iyi kanjye kumureba, kanjye kumuzane mukwereke amaso, uzi ko uri mushiti wanjye cyane, una shekhe wanjye. Okay ma, thank you, love you, yes. Mushiki wanjye Bora. Karame. Ariko ntutuzane umusitari, uyu muntu ni muntu ki? Uyu se nyine ma, uyu nigeze kubwira ko mfite chéri. Yes, uriya ni umuchéri wanjye, niho ndi nakubwiye twaganiriye nkakuvugisha. Oh, ndashaka kureba, ufite amatsiko yo kumureba, ni nguyu pe. Imana ishimwe, ni ukuri, ni karibu kandi wicare ugubwe neza. Nyine ma, umuchéri wanjye bamwita nyine Bernard. Nyine cyagiye warambwiye nkubwira papa we, wumva izina rimwe uratungurwa, ariko nyine yitwa Yohana Byarakunze. Yohana Byarakunze? Papa we Byarakunze Yohana nyine, cyagiye navuze rimwe. Yohana wo kwandiza? Yohana wo kwanda? Kwa Bucyana nyine afite papa we Yohana, afite papa we ngo wundi bita Bucyana. Nose ma, si ko ubitindaho noneho ngo uvuze impundu mbwiye ikirenge nkubwira, ndumva mfite Ndashaka urwo rugi, hayi urugi ruri kubangama, urwo rugi aguma rwiyoye rwiturogoya nyine. Mavuze impundu mbwire, vuze impundu mbwire nyine. None se mwana wa, impundu ushaka ko mvuza? He? Ni iziki? Eh, ariko mana, seka nyine ma. Bwira ahubwo ikintu cyatuma mvuza impundu. Ubwo mwa ko nawe wagira gukabya, si umugende kumwe na shongi, si ubwo nicyo utabona ni ukuri pe. Vuze impundu z'umuhungu, usubize ko umuntu. Mwana we, uratwite? Eh, njye ndi kubona shongi turakundana, kandi na cya gihe namaraga nk'icyumweru cyangwa ukwezi twabaga turi kumwe, kandi ikindi arankunda, ndamukunda, sibyo? Ndumva nta mpamvu kandi dufite kubana. Oya, nawe udatoneka akana kanjye, nawe se wabaye utaha. Ma, bamuteye inda. Nese sindi kumwe n'umugabo wanjye? Njye ndishimye pe, ndanezerewe, ndumva se ubu ntabwo ma, se ubu ntabwo wavuze impundu. Nagiye muri écho, bambwira ko nyine ari umuhungu. Nagiye muri écho pe, agahungu. Chéri, waretse kuvuga ibintu Oya. byose? Mama, wihoreye, nta kibazo. Ese si turi kumwe, si dukundana? Bivuga ibintu byose. Ngewe reka, iyo ngukunda ndagutaka kandi nkagutakagiza, kandi iyo nkunze. Wivuga ibintu byose kwa mukecuru. Sister wanjye. Karame. Debo, niyumviye, natuje, numvishije byinshi. Okay. Tubwire uyu muntu, nibwo tumubonye, tubwire ibye. Banza iyi. Tubyakire neza nk'umuryango, nka None se musaza wawe. uragira ngo mbwire iki? Imana yanjye, mama ni umuntu mukuru, aba yabyibushe, icyo nshatse kuvuga aba Papa we yacyumvise. yitwa Yohana. Oya, Yohana yego, noneho sogokuru we yitwa Bucyana. Sinzi ukuntu nyine wisanzura aha ngaha pe. Kamwibariza akabazo. Sibyo mwana muto? Nakubaza akabazo? Oya ma, none se ngo Reka muzi. mubaze. Chéri, nta kibazo, mureka mbaze. Nese ko ndi hano ngo musobanurire kubera ko mukunda. Yego. Papa wawe koko yitwa Yohana? Yego. Hari ikibibi ufite hano ku kaboko k'iburyo, ndikubaze. Kubera ma betse. Mwana wawe, nta kibazo, ndikubaza. Ese ma, kuki uri kumubaza wagira ngo agire? Njye ndikubaza, nta kibazo. Chéri, nta kibazo, reka Kuko musobanurire. numvise namenye ko nawe muzi. Ni inkuru ndende kandi ni amateka maremare. Uwo papa Yohana ntabwo ari papa wa nyawe, kuko papa wa nyawe wambyaye ntabwo umuzi. Gusa nyine uwo nguwo nita papa Yohana niwe wantoraguye ku mugezi aho bari banjugunye. Gusa mu kuntoragura yarandeze, ndakura, amenya ubwenge, ambwira amateka y'ubuzima bwanjye bwose. Yambwiye yuko ndi umwana watawe ku mugezi, ariko nyine kubera urukundo rwa kibyeyi arandera, aramfata, anjyana mu rugo iwe, arandera, anderesha amata y'inka ze, ndakura. Ariko aho umaze kumenyera ubwenge nyine, kubera umuryango n'abavandimwe, byaje kuba ngombwa yuko bankubita ishoti, baranjugunya, ntangira ubuzima bubi bugoye n'inzira itoroshye nanyuzemo. Ko mumbona gutya mwese mwa bavandimwe mwe, ntabwo nzi mama, nta nubwo nzi data. Yego. None se icyo kintu mama yakubajije uragifite? Navuga yuko Urugi. ntabwo byari byoroshye, kubera yuko ubwo nyine aho ngaho kwa John, nakita ko ari papa wanjye, nabaga nyine barankubitaga cyane bakambabaza. Nyine biza kuba ngombwa, umusaza arandeba, arambwira ati: "Aho kugira ngo abana banjye bazakwicire aha ngaha, igendere." Nuko nyine mva mu rugo, ngenda ntazi iyo mva, ntazi n'iyo njya. Ndabyibuka umunsi wa mbere, nta muvandimwe nari mfite, nta nshuti, nta naho nari mfite nerekeza. Umunsi wa mbere ubuzima bwanjye nabutangiriye munsi y'iteme, niho hantu hanjye hambere naraye. Bwari ubuzima bugoye ku giti cyanjye, kubisobanura byaba bigoye kugira ngo mubyumve. Ese bu kuki utabimbwiye? Chérie, ntabwo byari ngombwa ko mubwira amateka y'urugendo rw'ubuzima bwanjye bwose. Kandi uri chéri wanjye, kuki nakwizeye? Basi nkaba nkufitiye urubuto mu nda, kandi nakwizeye, urabizi ko ngufitiye urubuto mu nda, sibyo? Basi chérie, wanyemerera Ikindi nkasubiza mama? Yambajije, reka musubize. Karibu rwose, n'ikaze hano mu Mureke. rugo. Mureke musubize, musubize, nta kibazo. Mama, uri kumva? Ceceka, amusubize. Rero mama, njye nta rukundo na rukeya nigeze mbona. Nabayeho gutyo, ngize amahirwe ndi ku muhanda, inzara yanyishe, ndi gutoragura ibyasigajwe n'abakire muri poubelle, ngize amahirwe mbona imodoka irahagaze. Imaze guhagarara nibwo umukire yavuyemo. Amaze kuvamo arampamagara. Amaze kumpamagara arambwira ngo uko ndi mu myanda. Ndabimubwira, yari umukobwa. Njyewe uko ndeba gutya, njyewe nkora akazi, kandi nkora akazi ko mu rugo, nkorera abamabuja batatu, nibo tubana, nibo bampaye ahantu ho kuba. Ariko nk'uko wari ubimbajije, njyewe nitwa Bikorimana Bernard. Warumbajije ngo niba mfite ikibibi. Ese kubera iki mumbajije ko mfite ikibibi? Ese ko mama yakubajije, wamusubiza? Oya, mureke babavuganisha, ugende. Njye nari Utunge. mubajije gutyo kuko hari ikintu nashakaga kukubwira, none mmerera ukabimbwira ko ugifite, nanjye ndakubwira impamvu nakubajije. Urakoze. Rero kuko icyo kibibi ndagifite ku ibere ryanjye ry'iburyo. Mwana we, mwararyamanye? Yego. Uratwite? Se ma, reka nkubaze. Utwite inda ya Bernard. Nyine. Uyu ni umwana wanjye, uyu ni umwana wawe. Ese ibi ni ibiki kandi? Mbabe, murebe ukuntu mungiriye mama. Mama, mama, mumugize mute? Liza, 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 nyumvira uretse gatoya, uretse wumve. Wino. Ibi ni ibiki none? Ibi ni ibiki? Warongoye umushinga wawe. Mama, mama. Ibi bintu bibaye muri uyu muryango ni ibiki koko? None se wowe Bernard, ugiye kuvuga yuko ngewe ndi rimwe nawe? Mama, abasisita banjye, Bora, Liza, bite byanyu? Ngaho tubwire, mushyitsi wacu twakiye, twabaye ikaze, twakwizeye, twakwiteguye. Bwiza ukuri, ibintu biri kuba hano ni ibiki? Basi mpamagarira mbere. Oya, yewe. Bora, bora. Yego. Ma. Yego. Ma. Yego. Sika. Ma. Aracyari muzima. Aracyari muzima. Iruka urebe umuntu ari hanze azadufasha. Iruka. Kaze gatoya. Shu. Mama. Ma. Ma. Ubu abantu bose ni papa. Chéri, nako ni mushiki wawe. Ah, ubundi we ihute ujye kureba. Hamagara 911. Ihute. Ihute. 911. 11. Ihute hamagara ubutabazi gira vuba. 911. Ako Liza, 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 nawe uri muzima urananirwa kumfasha urimo kuntererana. Si ubu ukuri n'icyo ubundi wowe. Basi nawe urabura kumfasha. Mana we. Mama ntabwo wabinkora ndenda kukubwira akantu. Ma. Uri gutuma mwica mama. Oya Liza, Liza please, Liza. Reka. Nagaruta mama. Reka Damuri yagiye gushaka ubutabazi. Ihangane ho gatoya. Mama baraje bakujyane kwa muganga ntabwo wabinkora. Nakoze amahano pe. Ma. None se ageze. Ageze. Inamenya irira ku muziro kweri kweri.